Ni meza, tumeze neza kabisa. Igitaramo kimeze neza, nibwo bwa mbere nje gukina hano ku Gisenyi hamwe n'abandi banyarwanda, kandi bwa mbere ariko igitaramo muri rusange kimeze neza kabisa. Gasa ni umwe mu bakomeye bamamaye cyane hano muri Congo, niko twavuga, ndetse no mu bindi bihugu bitandukanye. Umaze igihe kingana iki muri? Ibintu bijyanye no gusetsa nabitangiye muri 97. Ni mu gihe Muzehe Laurent Desire Kabila yinjiraga muri Congo. Icyo gihe précisément natangiye ibintu bya comédie, bya théâtre, kuko ni nacyo gihe narangije amashuri. Ndangije université, nta kazi nabonye, ntangira kujya nsetsa abantu, mbona birafasha, bikora umwuga kugeza n'ubu. Burya umuntu utazi Gasa Gasa, gira ukuntu wibwira abantu muri rusange, waba mu Rwanda, Abakongomani, Abagande, bakumenye. Gasa Gasa ni muri? Gasa Gasa na Mukongomani, Umukongomani ukunda gusetsa, mbese Imana niyo yabimpaye. Imyaka mfite Yibwira Abanyarwanda. Mfite hafi, singombwa ko natangiye muri 97, none tukaba turi muri 2019. Sindicara mu biro ngo nkore kuri kompiyuta, sindakora akazi ako ariko kose. Imodoka mfite, inzu mfite, byose byo mfite ni muri iyi mikino tu yo gusetsa. Gasa Gasa, tubakimaga tuvuga impano yavuye hehe? Imana yavuye hehe? Nta mashuri nigeze niga y'ibi bijyanye no gusetsa. Wakuze byo bintu yumvamo cyane, cyangwa hari indi mpano wari ufite? Oya. Ariko uyadafite cyane mu bintu bijyanye no gusetsa. Ubundi igihe nari ndi muri troisième secondaire, nanigishaga ijambo ry'Imana cyane. Sasa igihe abasore turakusanyika fasi moya, abajene mbese, dutangira kujya twigishana entre muri twebwe. Sasa nza gutekereza ati aya magambo y'Imana ashobora kuyigisha mu mikino, mu ma théâtre, mu ma comédie, ibintu nk'ibyo. Niho natangiriye ibyo ngibyo byo gusetsa, byo gusetsa, byo gusetsa, byo gusetsa, kugeza igihe narangije amashuri, nkora université ndi muri ibyo ngibyo, ariko byose mbirangije sasa bikora umwuga sasa kugeza n'ubu. Gasa Gasa, wenda abatakuzi, uri umupapa, uri umusore? Ubu wowe urareba ugasanga ndi umuntu. Ushobora kuba uri umupapa. Bo ku bantu bari kudukurikira batari Abantu bari kudukurikira. Mbese kuri radiyo, ndi umusaza. Umusaza ufite abana bangahe? Bane. Ufite abana bangahe? Ufite n'umugore? Abana se bavaye, nta mugore ufite. Ni iki kintu cyakugoye mu mwuga wawe? Ngo? Ni iki kintu cyakugoye cyane muri uyu mwuga wawe? Bo, mu mwuga ikibazo kitugora ni kimwe. Hari abantu bagira ngo aka kazi ko gusetsa ntabwo ari akazi. Mbese usanga n'igihe ntari mu kazi nambaye neza tu nk'abandi bantu, ndi mu isoko, ndi mu duka, abantu bari kunkoraho, abandi bari guseka, abandi mbese bakagira ngo ndi muri wa mwuga wanjye. Kuri njyewe nicyo kibazo mpura nacyo cyane. Ni nacyo gituma iwanjye ntabwo mva mu gipangu, ntaho ngira ushobora kugenda hose. Aho uza kugenda abantu baratangira bagaseka, bagaseka. No mu kiliziya, ujya mu kiliziya ukicara gutyo, ugasanga uzanye sécurité mu kiliziya, abantu bose bari kureba, ugasanga kabisa. Kuba ufite igikundiro kingana gutya, abantu bakwishimiye by'umwihariko, kuri wowe ni iki kintu wumva kigukora ku buzima? Oya, muri byose njye nshimira Imana gusa. Murabona nk'iwacu muri Congo iyi mikino ibi turi gukora byo gusetsa, ama théâtre, ibintu nk'ibyo, ntabwo bigira amafaranga. Ndi umwe wagize ayo mahirwe, no kugeza ubu mbona ko ndi umwe wagize ayo mahirwe ya hano haruguru iwacu muri Congo. Ubona mbese n'akadorari kamwe muri aka kazi, byose mbishyira ku Mana. Atwaye Imana niyo yankoze gutya, nanjye sinzi kuki yatumye mva gutya. Hari bagenzi Kunkunda tu basi, abantu bakankunda, nami nayishimiye. Hari bagenzi bawe mukora umwuga umwe wo gusetsa, babyita urwenya. Aba bantu ubafata abantu bakora umuziki? Nibo nkunda kwicarana nabo. N'iwanjye nabo nkunda kwicarana n'umuntu nzi ko duhuje umwuga. Niba duhuje umwuga, amagambo tuza kuganira yose araba ari amagambo yo mu mwuga wacu. Bose mbaha courage kugira ngo bakomeze, ibintu bizafata. Ushobora kuba wasetsa nka gatoya wenda nk'umuntu utabizi. Usetsa abantu. Kumusetsa gute se? Hari umuntu ushaka guseka se? Niba ushaka guseka ntugomba guseka. Guseke se? Oya, reka tubare kugeza gatatu duseke, sibyo? 1, 2, 3 duseke. Dusoza. Turamubaza natwe bro. Dusoza, hari kimwe mu bitaramo twigize umunota umwe, njye n'umunota umwe kwa Seka Fest. So iki gitaramo waba ukizi cyangwa bari kucyamamaza? Oya, Seka Fest ndabizi, baramamagaye, narabemereye. Imana nibishaka nzaba ndi Kigali muri Seka Fest, nzareba ukuntu nanjye. Abanyarwanda, Abakongomani, Abagande bizere yuko uzaba uri Kigali kuri bose, kuko zihangana mvuga indimi bose bazaba bari imbere yanjye. Dusoza, n'iki kintu gihishiye Abanyarwanda muri rusange, dore ko ari ahantu uzaba ugiye kujya? Umuntu abivuga mbere ni nka kwa kundi umuntu akuzanira ibiryo mbese mu gisuperi. Gira icyo usaba Abanyarwanda. Wowe ufungura igisuperi gutyo utazi ibirimo. Gira icyo usaba Abanyarwanda, gira icyo usaba. Oya, icyo nasaba Abanyarwanda muri Seka Fest, nibaze, hakuna mwenye atakuwa desi, bose bazishima, nanjye nzaba mpari kandi.